muraho neza muraho nshuti za big Grace TV ni Marie Grace bagamba kubasuhuza ndabakunda cyane kandi nshimishwa nuko namwe mu nkunda bitwaye ikizi nkuko bisanzwe reka maze ngushimire wowe wamaze gukora sabusikarayibe kuri big Grace TV ni inkugu ikomeye wateye Marie Grace bagamba ke ndagushimiye nawe ugiye gukora sabusikarayibe nonaha kugira ngo videwo zose ngutegurire zige zikugeraho uko zakabaye gukora rayike wisangize n'inshuti bityo twese dufatane amaboko ngo ntawigirane niko bavuga harya uyu munsi rero tujye kuganira kuri chiyaside nk'urukingo mvaba imera rwa kanseri ntabwo wibeshye turaganira kuri chiyaside nk'urukingo mvaba imera rwa kanseri cyangwa se uvuge ko chiyaside ari kansafayitingi muri make kanseri ni indwara ibahwe igihe uturemangingo ufatize twubatse umuntu dukomeza gukorwa ari twinshi urenze utwari dukenewe byumvikane neza ikibazo ahanini ni isuku kwiyongera cyane k'uturemangingo fatizo ari two serire mu gifaransa ikibazo ni ukwiyongera kwatwo aho dushyirwaho hatiyongera ubusanzwe ibifite ubuzima bigizwe n'uturemangingo ufatizo duto cyane ni duto ku buryo tutaboneshwa amaso mu ikorwa ry'izo serire utwo turemangingo ufatizo nyine tugenda twigabanyamo utundi twinshi hanyuma tumwe tugapfa dupfwe tugasimbuzwa utundi bigakorwa mu buryo buhoraho kandi mu buryo bwihuse ubushakashatsi bugaragaza ko hari amoko arenga ijana ya kanseri kugeza ubu kanseri n'indwara itagira urukingo cyakora hari imiti imwe n'imwe igabanya ububabare ndetse ikanafasha kongera igihe cyo kubaho ku bayirwaye urambajijuti ciaside zirahuriraho na kanseri ukurikire iyi videwo yose usobanukirwa uburyo ciaside ari kansafayitingi nako uravuze ngo ni kansafayita ogani kiciya sidi ni igihingwa cyo mu bwoko bw'ibinyampeke cyamamaye cyane muri amerika y'amajyepfo ubu ciasidi zageze hirya no hino ku isi no mu rwanda iwacu zirahari turazihinga ziracuruzwa hirya no hino ibi binyampeke bya cya byerera amezi atatu gusa kandi ntabwo zisaba byinshi ciasidi ntizikenere ifumbire mvaruganda ntizikene n'umuti wica udukoko esitiside mu rurimi rw'igifaransa abazihinga bakoresha imborera gusa kandi bahinga imbuto iva mu bigo byemewe kuyicuruza ku rwego mpuzamahanga aka ni ingenzi cyane chyacide rero ni ibinyampeke bito mu ngano urubuto rumwe rwa chyacide dupima umurambaro wa milimetero imwe ibinyampeke binyampeke biba mu myunyu ngugu nka kalisiumu poroteyine fibure na karori mu rwego rwo hejuru zifite intungamubiri z'ikirenga umubiri wawo utabasha kwikorera izi ntungamubiri zigabanya ibinure mu maraso y'umuntu bya binure byatera umuntu kurwara umutima umurikire neza izo ntungamubiri zituma ubwonko bw'umuntu bukora neza ndetse zigafasha amaso kubona neza muri chiaside intungamubiri usangamo zongera ubudahangarwa bw'umubiri biciho akarongo intungamubiri ziboneka muri chiaside zongera ubudahangarwa bw'umubiri aha niho ruzingiye niba wankurikiye neza chiaside ifite akamaro kanini ku mubiri w'umuntu aha tugenda ni by'umwihariko muri garama makumyabiri n'umunani za chiaside ni hafi y'ibiyiko bibiri binini hagaragaramo garama cumi n'imwe za fibure muri izo garama makumyabiri n'umunani kandi habonekamo garama icyenda z'ibinyamavuta byiza cyangwa se fatsi tugendane neza ubyumve muri izo garama icyenda z'ibinyamavuta byiza cyangwa se fatsi habonekamo garama eshanu za omega gatatu muri chiaside habamo kandi mirongo itatu ku ijana bya mangana neza umubiri uba ukeneye ku munsi muri garama makumyabiri n'umunani za chiaside habonekamo cumi n'umunani ku ijana bivuze ngo iki cumi n'umunani ku ijana bya kalisiumu umuntu akenera ku munsi aha nkwibutse ko kalisium ifasha mu gukomera kw'amagufwa ndetse n'amenyo tukiri kuri icyo gipimo twafasheho urugero cya garama makumyabiri n'umunani za chiyaside ahagiye kukubwira ko muri izo garama makumyabiri n'umunani haboneka mu makumyabiri na karindwi ku ijana bya fosifol umuntu aba akeneye ku munsi ubushakashatsi bwa vuba ndavuga ubwakorewe inyudeli kuri chiyaside muri nzeri bibiri na makumyabiri na kabiri bwagaragaje ko chiaside ari igihingwa gihebuje umumaro ku buzima bwa muntu bwa buri munsi ubwo bushakashatsi bwerekanye ko muri chiaside harimo fibure nyinshi chiaside kandi zikize kuri manganese na omega 3 na imaze kubivuga chiaside zikungahaye ku manteoxida arinda umubiri kwinjirirwa n'imyanda myinshi arizo furere adikoze Izo izofuriradiko zishobora gutuma umuntu arwara indwara zikomeye zirimo na kanseri nkurikire neza izofuriradiko zinjira mu muntu wongere wibuke ryakorwa rya buri kanya ry'uturemangingo fatizo aho twirunda aho hatiyongera bishobora gutuma umubiri w'umuntu habamo ibyo twakwita nk'akavuyo bigatuma umuntu yarwara indwara nyinshi zirimo na kanseri nari maze kubivuga ukoresha kiyasidi kenshi rero kuko ikize ku maantiyoxida bituma za furira dikoza zidatera ibibazo bivuze rwose ko cya cid zifasha mu kwirinda indwara ya kanseri nkurikire neza maze gukubwira ko utu tubuto twa cya tubonekamo ara ubwoko bw'ibinure bya omega gatatu biboneka mu bimera ibi binure bikaba bifasha mu kurwanya by'umwihariko kanseri y'amabere ndetse na kanseri y'inkondo y'umura ubushakashatsi bwerekanye ko ara ifasha mu gutuma uturemangingo dutera kanseri dupfa kandi ntibigire ingaruka ku turemangingo tundi hanyuma ugize uti cya sida zikoreshwa gutya icya mbere zishobora kuribwa uko zakabaye zikiva mu murima ari impeke uhekenya nk'uko wahekenya sezame nk'uko uhekenya ubunyobwa n'ibindi uko zakabaye zikiva mu murima rwose watangira ukazirya nanakubwira ko wazikoramo amavuta yo kurya ndetse n'ayo kwisiga gatatu chiaside wazishyira mu mafunguro yawe ya buri munsi wazishyira mu ikawa ku gakundaga kawa nawe utagakunda ntacyo gatweye ku mubiri wajya unywa agakawa ugashyiramo na chiaside ukarushaho kumererwa neza wazishyira mu mata ukaba unyoye amata ukaba unyoye n'urukingo chiyaside ntabwo zituma amata acika ntizituma apfa amata aba ari amata izi meke za ciya ushobora no kuzishyira mu mitobe itandukanye ntihabwe umutobe w'ibitoki n'indi mitobe itandukanye ikorerwa mu nganda no muri yahurute washyiramo cya sida ntagire icyo bitwara utu tubuto twaciya hatagira uwitwazanga amafaranga ngo tuvuze ko bishyirwa mu mayawurute muri ji ngo mu ikawa no mu biki rwose ciaside ntabwo zikoreshwa muri ibyo byagusaba amafaranga ko akunze kuba urwitwazo kuri benshi ahubwo twabuze ngo ujye uzishyira mu mafunguro yawe ya buri munsi ujye uzishyira no mu mazi afutse ugiye kunywa nta kibazo rwose uba ukemuye ikibazo cy'inyota ariko ukaba unyoye n'urukingo mvabimera rwa kanseri ruboneka muri ciaside ntarembye ikomozeho none koko hari ababimbwiye ibyo ni iby'abakire ngo ni iby'abasirimu ntabwo gukoresha chesid bisaba amafaranga si ibyo by'abakire si n'iby'abasirimu uretse ko ngiye iryo vangururamuntu nta n’iryo n'iryongera sinzi aho ababivuga babikuye abafaransa bo barihugiye ngo meme le rishe lehe ugenekereje mu kinyarwanda ni ukuvuga ngo n'abakire bararira ubwo rero nta kintu cy'abakire nta mu ngewe nzi icyo nzi ni kimwe umuntu wese ni umuntu ntawe utarwara ntawe udakenera kwivuza yewe ari no kwirinda ntawe udakenera kwirinda ngo atarwara inama nkugira ni imwe marigarasi koresha ciyasidi kenshi ni urukingo rwa kanseri ruturuka muri iki kimera cyo mu bwoko bw'ibinyampeke uzabumbwira nako uzabushimira inshuti zanjye ndabashimiye rwose kumushyigikira mukora sheya mukora sabusikarayibe kuri bigiresi tivi mujye mureba videwo yose uko yakabaye ni inkunga ikomeye yereka kwiga ntibirangira kwiga ni uguhozaho ndabakunda cyane imana ikandusha rimari girase bagamba ati